Nkuko tubisanga mu nyandiko zitandukanye hari mu mwaka w'1922 ubwo abanyamurenge ba mbere bakiriraga kiza babatizwa mu mazi menshi hari mu gace Karemera ni muri zone ya Uvira muri Sud Kivu. Nyuma yaho abanyamurenge bamaze kwemera Imana ari benshi bagiye baba mu bihe by'ububyutse butandukanye kandi nkuko bisobanurwa na bamwe mu babaye muri ubwo bubyutse buri ububyutse bwazaga bufite umwihariko wabwo. Ese ububyutse bwari butandukaniye kuki? Ni bandi Imana yakoresheje muri ubwo bubyutse? Ni bihe bitangaza byagaragaye cyane muri ubu bubyutse? Iyi ni Kwetu Talanta TV, nge nitwa Claude Mbana. Ububyutse bwo mu mwaka w'1951 nibwo bwabaye bwa mbere mu gace k'Imurenge. Ububyutse ahanini bwaranzwe no kwemera kw'abantu benshi cyane kandi nta muvugabutumwa ubigishije. Rev Pasteur Kiraga Dani asobanura ko igitangaje nuko nta muvugabutumwa wari uhari, nta Bibiliya bari bafite, yewe ngo n'ibitabo by'indirimbo nta byari bihari, ariko abantu bari bafite iyerekwa rikomeye cyane. Ibi ariko ntibyabujije abantu gukomorera mu gakiza mu buryo butangaje. Ububyutse bwabayemo gusenga cyane. Pasteur Kambulishi Zaburoni asobanura ko ububyutse bwari bumeze nk'umuyaga wahushe Imurenge ku buryo kuva Rurambo ukageza na Gatete abantu bose bakiriye ubwo bubyutse. Iki nico gihe abantu benshi bakiriye imbaraga z'umwuka wera mu buryo budasanzwe. Ni naco gihe kandi abantu bamenye kwandika no gusoma batagiye mu ishuri. Hari abantu bashoboraga kumenya kwandika no gusoma umunsi umwe cyangwa ibiri gusa. Muri iki gihe nibwo abanyamurenge batangiye gusengera mu byo bita ubutayu, ni ukuvuga mu mashamba. Hari ndetse n'abageze aho basenga bapfukamye mu nzuzi cyangwa se mu migezi. Pasteur Kambulishi Zaburoni akomeza avuga ko icyo gihe abakristo bubahaga Imana cyane bakanatinya n'icyaha ku buryo nta watinyukaga gukora icyaha icyo ari cyo cyose. Bimwe mu byaranze ububyutse ni bikurikira. Abantu benshi bemeye Imana batabwirijwe, habayeho gusa inyota yo gukizwa idasanzwe, gusenga Imana cyane, nibwo abantu batangiye gusengera mu nzuzi no mu mashamba, kubaha Imana n'ijambo ryayo mu buryo butangaje ndetse no gutinya icyitwa icyaha cyose, gukurwaho kw'ibigirwamana byose ku buryo bavutse nyuma badashobora kumenya ibyitwaga ibigirwamana mu banyamurenge. Muri ububyutse niho havutse abo twakwita intwari zikomeye mu itorero ry'Imurenge. Aba bakoze imirimo y'Imana itangaje kugeza ubwo abantu bose b'Imurenge bemeye Imana. Iyi ni Kwetu Talanta TV, muracari kumwe na Claude Mbana. Ububyutse w'umwaka w'1961 bwaje ari igisubizo cyo kugarura abantu ku Mana nyuma yo kwimura Imana gukomeye kwari kwaje mu banyamurenge mu mwaka w'1959 bivuye mu bitaramo byaririmbwagamo indirimbo yitwa Nta Makemwa. Ububyutse nk'uko twabiganirijwe na Revera Pasteur Gatako Tito bivuga ko bwaturutse ahantu hitwa Mugono, ahandi mu gace ka Bibogobogo. Devera Pasteur Gatako Tito asobanura ko iryo torero rya Mugono ryari rimaze kujya muri metodiste. Mbere y'uko ubwo bubyutse bubaho hariho itsinda rito ry'abanyamasengesho. Gatako asobanura ko icyo gihe yari akiri umwana w'imyaka nka 13. Muri icyo gihe abantu bari biteguye imbaraga z'umwuka zuzuzwa abantu bose, abakuru ndetse n'abato, ariko ntibari bazi uko bizagenda n'igihe bizabera. Bukeye haje kuba igiterane ahitwa Gatunguru mu gace kari gatuwemo n'ababembe. Muri ico giterane hamanuka imbaraga z'umwuka zitangaje abantu buzura umwuka mu buryo budasanzwe. Ibi byaje bisanga hari kuririmbwa indirimbo iri mu rurimi rw'ikibembe ivuga ngo muti wa uma wa mena maluba, bisobanura ko igiti cyumye kirabije indabyo. Ibyo bikaba byavaga ku bwigenge igihugu cya Congo cyari kimaze kubona kubera ko abapasiteri b'ababembe bashiragamo amagambo y'Imana muri iyi ndirimbo kugira ngo abasore batabacika. Ububyutse buje busa n'ubwinjiriye muri iyi ndirimbo bituma abantu bashaka kuyibyitirira, ari naho haje kuva ijambo ryitwa maruba. Icyo gihe abakiriye ububyutse babitaga ngo ni ba maruba. Ababaye muri uwo mukutano bagejeje amakuru kuri Mugono, abantu ntibashoboka babyemera, bamwe babigiraho ikibazo bibaza kwabo buzuye umwuka baba bakoreshwa n'imyuka mibi bakabyita gitawara wapunga cyangwa maji, ariko nanone abandi benshi bagira amatsiko menshi yabyo.
Nyuma yaho bigeze mu kwezi kwa gatatu kw'igihumbi kimwe amaze 1961 kuri Mugono haje abavuga butumwa bageraga kuri barindwi bavuye ahitwaga kwa Kitenge muri bo hari witwaga Furuguto Eraston witwaga Shumo abavuga butumwa baje bavuga ko baje kwiregesha abantu no kubasengera bakuzura umwuka wera abagabo baza kubibazaho kubera ko abenshi batabemeraga ariko nyuma y'impaka ndende baremera ariko bavuga ko abana n'abasore aribo bagenda gusengerwa mbere kugira ngo babanze bagenzure neza ko ari iby'Imana koko abo bavuga butumwa baje kwigaburamo ibice bitatu buri gice kijya mu nzu imwe abantu bagendaga binjira mu mazi atandukanye abasore bari hanze baza gukora kanama bavuga ko bagomba kubagenzura ngo bakire gutwaha duto ndetse ngo ntibanahumirize neza kugira ngo bamenye neza ibyo bakora gatako yatubwiye ko yari umwe bahaga abandi ayo mabwiriza itsinda ryinjiye imbere ryagarutse rivuga ko bababwiye ibyabo byose ndetse umwe muri bo witwa Sofia asotse abwira gatako ko bamenye ko yashizemo abandi icyacumbi abandi bari bavuye mu yindi nzu nabo baza bavuga nk'ibyo gataka asobanura ko yaje kugira ubwoba ariko nawe aza kwinjira agezeyo nawe bamubwira ibyaha bye byose ndetse n'ibyako kanama bakoreye hanze basohotse bahise baja kubibwira bakuru bose bemera ko abo bantu bakoreshwa n'Imana nyakuri nyuma baje guteranira bose mu nzu nini yitwa Yusufu abavuga butumwa babwira abantu ko saa sita z'ijoro batangira kurira no kuzura umwuka wera ntibyatinze kuko ayo masageze abantu bose buzuye umwuka wera abandi batangira kwihana ariko gatako ngo asigara wenyine ngo hashize akanya yegamiye inzu aza kureba ku kindi gikuta cy'inzu abona hariho nka televiziyo ahabona Yesu Kristo ubambwe ngo yumve ijwi rivuga ngo ninjye wagupfiriye mukanya aza kubona nko kuri televiziyo ibyaha bye byose ndetse ngo aza kubona n'icyaha nyina yakoze amutwite kuko ngo yari yarabanzwe amutwite nyuma umuntu aririmba ngo iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha ubwo ngo yahise ayitera abantu baramwakira bayiririmba nk'isaha yose iryo joro gatako avuga ko yireze inshuro zirenga kuri zirindwi muri iryo joro nibwo abantu benshi batangiye kuzura imbaraga z'umwuka wera no guhanura Revera Pasteur Gatako avuga ko ari muri abo buzuye izo mbaraga ndetse nawe ari mu batangiye guhanura muri iryo joro buki abantu bagera kuri barindwi barimo Pasteur Gatako Tito bagumye mu nzu imwe bakomeza gusengera hamwe ndetse Imana itangira kubatuma mu yindi mihana kuvugayo ubutumwa no kubyutsa abandi aho batumwe ubwa mbere nahitwa Mubamba hitwa kuri Mugono muri iki gihe bagezeyo abaturage baho nabo buzura imbaraga z'umwuka wera cyane bagarutse Imana yongera kubatuma hitwa muri Kabembwe icyo gihe hitwaga Ruvuza Ngoma muri uru rugendo Imana ibategeka kugenda bacecetse batavugana ndetse batagira n'uwo basuhuza nta nubwo bari bemerewe kureba inyuma ku buryo umwe muri bo witwaga Bondo Yoheli yataye Rukweto mu ruzi ntiyahindukira kurufata kubera ko bitari byemewe bagezeyo naho imbaraga z'umwuka wera zirabamanukira bavuyeyo bajya hitwa Nyagisozi aho niho hari hatuye Yohana Kashaje na Mariamu Kinyamarura icyo gihe barasengaga ariko uwo muhana wari ugwiriyemo abantu benshi batari bakijijwe aba bavuga butumwa bahageze abantu bemera ari benshi ndetse abenshi muri bo bakira imbaraga z'umwuka wera hashize nk'amezi atatu Imana yabatumye kuzamuka bakaja mu minembwe ahitwa Gakenke ahari hatuye Revera Pasteur Murundanyi Sira bagezeyo Imana yongera kwigaragaza bahita bakomezanya n'abaho Gakenke bose bajya hitwa Rukombe ahari hatuye Pasteur Yunusi n'abandi baje kuvamo abanyamasengesho bakomeye atwavuga nka Pasteur Sefania Munyakazi bageze Rukombe umwuka wera wongera kumanuka abantu bambikwa imbaraga z'umwuka wera iki cyari gice cya mbere cy'amakuru avugwa ku bujyutse bwabaye mu gace k'Imurenge mu gice cya kabiri tuzababwira hejuru gukira indwara gukomeye kwabaye muri ako gace tubabwire n'inkomoko y'izina abayumbe aho ryavuye iyi ni Kwetu Talanta TV mwari kumwe na Claude Mbana naho butaha.